Shyira ngwino wize. Nawe uri buze hano. Gusa ndayurira yurira ibiki yacishirwa hano. Jyama hano, jyama, jyama hasi. Tante, nakoze Jyama hasi. Jyama hasi. Nakoze iki? Wajya Njye nakoze icyo ubundi. Jyama hano, nakubwiye ngo jyama hasi se nyine. Turaza kubibazwa. Bamukutiye ikintu hano. Iki? Mubwira dore. Kubera iki? Mureka, mureka agenda, mureka agenda, akubwiye mama, mureka agenda. Nibutse ko twabipanze igihe kibi. Nimugoroba ariko agiye kuva mu kazi, agiye gutaha, kandi yasanga turi kumukubita yakumva nawe. None? Nanjye yanyica. Ni ugushaka Bigende bite? Ni ukuzakiniga ariko adahari. Kubera iki? Ntabwo yakwihangana, ntabwo yakuvuga ko ari wowe, yakurandura. Umva, shaka umunsi vuba, njye nshaka ibintu biva mu nzira. Gusa uzampa Turumvikana, shaka umunsi vuba wongere umpereze gahunda, umbwire nzaze mfite gahunda, birangire, nko kugira ngo ujye ukomeza untukire ubusa, bive mu nzira. Cyakora mbonye utoroshye, Adari, ntabwo woroshye, uzwi wari umwishe. Ku Mana, biba bimbabaje. Erega ubu nanjye mba mbitekerezaho bikanshobera. Sikunzi ko ibintu bikora bikarangira. Mu by'ukuri ibi byose bintinza mu nzira mu buhe buryo igihe twahereye? Katwinjire mu nzu, Eric ntanasange duhagaze hano. Bite sha? Ni byiza rwose. Amakuru, amakuru? Ni meza. Meze neza? Meze neza, ntari. Ni wowe ndi harya? Nitwa Bosco. Ni wowe bazanye? Ni njye bazanye. Icyo waje gukora urakizi se? Yego, ndagerageza. Uragerageza iki? Akazi nyine kose bambwiye gukora kaha mu rugo, nzagerageza nkiteho. Gusa bakubwira ngo uterure iyi nzu yimure, wabishobora? Niyo mpamvu natangiye nkubwira nkora ibishoboka, ntari. Oh, uri Bosco? Yego. Okay. Uramenyereye akazi ariko? Akazi nari nkamenyereye cyane. Icyo waje gukora hano urakizi se, cyangwa ntibaragusobanurira ngo ufashe ngusobanurire? Kuko ntabwo nifuza ko ejo twazagira aho tugonganira. Yego, bansobanuriye, ariko bitavuze ko wenda nawe utagira icyo umbwiraho. Bansobanuriye ko ngomba kugenza nkita ku bintu by'aha mu rugo. Ntabwo ari ukubyitaho gusa, ahubwo ni uku bigira ibyawe. Ntabwo ntuzabikore nk'ibyundi, uzabikore nk'ubyikorera, nibwo uzabikora neza. Oya, byo birumvikana. Hanyuma hari ikindi cy'ingenzi numvaga twaganiraho. Yego. Kuko sinifuza kuzasunikana nawe ejo, sinshaka no kumva umbwira ngo ntiwari ubizi. Nagira ngo mbikumenyeshe hakiri kare. Yego, nibyo byiza. Bakubwiye ko hano tugira umwana muto? Babimbwiye rwose, bambwiye ko ahari. Uwo mwana nturamubona? Nigeze kumubona ari mu nzu yo hejuru, ntabwo nari nabonana nawe ngo tuvugane, ariko namubonye. Wumva ushaka ko muvugana iki? Ntacyo nyine, bisanzwe, nta nje mba ngomba kumenyana n'abantu baho bose, nimba ntacyo bitwaye. Uriya mwana babonye hano bamwita Joli. Ni ukumwitondera. Gute se, boss? Kumwitondera ukamenya gukora akazi kawe. Ntabwo nkubwiye ngo uzamukore we, ntabwo ari akazi. Yego. Ahubwo ikintu nashakaga ko tuganiraho cy'ingenzi, nashakaga kukubwira ko nta kintu na kimwe wemerewe gukora hano, sibyo? Yego. Uriya mwana utaruzuza inshingano ze. Ntaruzuza inshingano ze? Ya. Ubundi akazi k'uru rugo gashingiye kuri uriya mwana. Reka mbikubwire mu magambo asobanutse. Ya. Urumva ni umwana ukunda gukina, urumva utuntu nk'utw'abahonda nabwo, urumva ko ari umwana kwa ntabwo ntumwumva. Ndabyumva. Urumva rero utuntu nk'utwo nitwo tumushimisha. So nawe kugira ngo umufashe uzagerageza umube hafi bishoboka. Sinkeneye kuzumva ngo wanyweye icyayi ataranywa icyayi, sinkeneye kuzumva ngo wariye atararya, sinkubujije kurya. Hano birahari, uzarye nushaka rwose, nushaka uzanabyisige, nta kibazo njye mfite. Ariko mbere yo kugira icyo ukora, mbere yo kugira icyo uvuga, banza urebe kuri uriya mwana, kuko niwe akazi k'uru rugo gashingiyeho. None se ko Ntabwo nzaguhembera gukoropa inzu umwana wanjye yishwe n'inzara hariya. None se ko Hari ukuntu mujya mubona abana barangaye mukabareka bakaguma muri ibyo nk'utwo bahondaguraga, ntiwibuke ko akeneye koga, ntiwibuke ko akeneye kurya, ntiwibuke ko akeneye icyayi. Umwana we ni gake buriya ashobora kuza kukwereka ko ashonje, ariko burya aba ashonje, uretse turiya tuntu aba ahugiyemo tw'abana. So rero icyo ugomba kwitondera, witondere uriya mwana mugenzi wanjye, tutazabipfa. Oya, ntabwo twabipfa rwose. Twubahane. Niba wumva ukeneye akazi, niba wumva ukeneye kurambana natwe, niba wumva ukeneye kubana natwe, menya ko uriya mwana ari we base y'icyakuzanye hano muri uru rugo. Ndabyumva. Ntabwo waje gukora jardin hariya cyangwa gutoragura utu tuntu hano gusa. Utu ntacyo twadutwara kuko ntabwo aha tuharyama. Ntabwo ari kimwe no kugira ngo umwana abe afite ikibazo hariya kandi hatabuze ubushobozi. Sinkubajije ngo se yariye, nzi ko ibyo kurya bidahari, ariko niba bihari ni gute uwo mwana atariye? Hanyuma ikindi ugomba gukora ibyo bintu. Oya, ndabyumva. None se Hanyuma umva se, uru rugo ntabwo nkeneye ibintu by'ibiboko nk'ibyo ngibyo n'ibituza nk'ibyo. Nkubwize ukuri rwose, urebe ukuntu ubigenza, sinzi uko ubigenza, niba ugenda bakabikuburaho, ntabwo mbishaka hano rwose. Hanyuma ibyari ibyo ngibyo rero, akazi kawe umwifurije akazi keza. Sawa, murakoze. Sawa, sawa. Umwana ko ndeba ari ikibazo, umwe ati mwiteho, undi ati simwiteho. Jori? Jori? Bite? Amakuru? Umeze neza? Kuri hano se ku kazu k'imbwa? Nsigaye ndara. Naje nyine nsanga tantine ntakiri imyenda. Ntibishoboka. Imyenda yawe kuki iri hano? Ubwo nasanze tantine yayishyize. Ariko niho wasanze yayishyize? Ubundi se araka kuri hano se ahubwo uri gutekereza cyane ni iki? Ni iki? Ko ndeba uri kure Jori, nakubujije kenshi kwitekerezaho, nkubuza kenshi kujya kure, ariko Jori wanze kunyumva. Basi mbwira icyo ndi bukore kugira ngo mere neza. Ntabwo ndi kure, nuko nari ndi gutekereza gusa. Uri gutekereza iki? Narakubujije. Nugira ikibazo ujye umbwire, tukiganireho twembi, tugishakire igisubizo, kandi tuzajya tubona igisubizo. Watekerezaga iki? Ni iki wumva kikuremereye cyane? Nigeze nkubuza kunsanga ngo umbwire? Aha ngaha umbwire, ni iki wumva ufite kikugoye cyane? Nari ndi gutekereza kera nkiri kumwe na mama. Twari turi muri salo, arangije arahaguruka ajya mu cyumba. Agarutse asanga namwihishe, noneho mbona agize ikibazo, aranshaka arambura maze noneho ndamwereka turaseka. Tumaze guseka arambwira ngo ninzongere kumwihisha, nawe aransezeranya ngo ntabwo azansiga, none yaransize. Humura. Humura, mama ntabwo yagusize, sibyo? Mama ntabwo yagusize, mama arahari, mama muri kumwe, gusa nuko utamubona, ariko mama nta kibazo, nta kibazo, sibyo? Gusa humura, kandi n'iki kibazo cyo kuba imyenda yawe iri hano ndaza kugerageza ndagikemura, sibyo? Okay? Hanyuma ikindi nawe uri bukore, ntugafate ibyemezo byo kuza ahantu nk'aha utambwiye. Niwumva ukumbuye kuhaza, sibyo, ujye umbwira tuhazane, tuhicarane, tuganire, sibyo? Yego. Hanyuma ibyo bindi byo gutekereza gutyo ubyihorere, kandi tuzafatanya bizagenda neza, sibyo? Yego. Hanyuma mama we ntukamutekerezeho cyane birenze, sibyo? Sawa? Ngaho mfasha uhaguruke twigendere tujye mu rugo. Humura bizagenda neza. Reka twicire hano kuri saro, sibyo? Jori, uri kurizwa n'iki? Ubu nyine nagira ngo umbwire waretse ngasubira ku ishuri. Ubu nicyo kiri kukuriza, ariko uzi ko urisema, uzi ko uri inkunguzi Jori. Ubu wicaye aho, ikintu kiri kukuriza no gushaka gusubira ku ishuri. Se tante se yaranyemereye gusubira ku ishuri kuko byanze. None se uri kurizwa n'iki niba yarabikwemereye? Ariko ubundi reka nkubaze, umuntu abaho umukobwa ungana nawe adashobora kwimenya n'umwanya na mutoya? Ntabwo ushobora kwimenya, ntabwo ushobora kumenya uwo joro uri, ni ukurira gusa. Uri kuririra nde? Uri kuririra nde? Mariya hari ntabwo uhazi? Ari hehe? Naramushyinguye. Wowe nande? Na muganga. None se ubwo uri kwanika wasama, uri kwasama unkungurira urugo, uri mu biki? Ndi kukubaza, uri kwasama ukungurira urugo rwanjye uri mu biki? Kishiri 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 kishiri. Ubundi wowe kugira ngo ishuri wavamo iki? Urifuza kuzaba iki ma nujya ku ishuri? Ndifuza kuzaba muganga. Urifuza kuzaba muganga kugira uzamare iki se ubwo uvura abandi? Nzavura abantu kugira ngo batazapfa nk'uko mama yapfuye. Abantu batazapfa nk'uko nyoko yapfuye. Ubu se ma urashaka kujya kwiga ubuganga kugira ngo ahubwo isi ntizongere kubura umuntu kuko wize ubuganga. Nta n'isoni aricaye arimo kurira. Sinzongera gusanga n'umunsi n'umwe wicaye hano uri kunkungurira urugo.